Ahagana ku isaa 3 z'ijoro nibwo umunyamakuru akaba n'umwe mu bakozi ba Moraya Entertainment Group ari nayo ihagarariye Groove Award mu Rwanda Patrick Kanyamibwa wari witabiriye imihango yasesekaye ku kibuga cy'indege i Kanombe azanye ibihembo by'uyu muhanzi. Byari ibyishimo bidasanzwe ubwo Bahati Alphonse yashyikirizwaga iki gihembo. Mu by'ukuri iri rushanwa ryari rikomeye cyane kuko ryari ririmo abahanzi b'abahanga bakomeye cyane ndetse bandusha ubuhanga, ariko kubw'amahirwe y'Imana nabashije kuritsinda kandi ibikombe ndabyegukana, ndabishimira Imana. Ntabwo ari imbaraga zanjye suko ndusha bagenzi banjye ubuhanga, oya n'Imana yabikoze kuko nabo baragerageje bakoze ibishoboka byose, ariko n'Imana yabikoze. Aha kandi hanagaragaye abandi bahanzi nyarwanda basanzwe bamenyerewe muri muzika nyarwanda yaba mu ndirimbo zihimbaza Imana ndetse n'izisanzwe. And the winner is Eagle Films. Congratulations. Groove Awards ni amarushanwa asanzwe abera muri Kenya, akaba ahuza abahanzi b'indirimbo ziramya zikanahimbaza Imana mu karere k'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba, aho muri buri gihugu bahemba uwahize abandi. Bahati akaba yahembwe nyuma yo guhiga Theo Uwiringiyimana, Patient Bizimana, Liliane Kabaganza, Tonzi Gabi, Irene Kamanzi ari nawe wari wagiye ahagarariye bagenzi be. Iyi ikaba ibaye inshuro ya 4 abahanzi nyarwanda bagaragara muri aya marushanwa. Uyu muhango wari witabiriwe n'abatari bake, wagaragayemo na Perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta. Aline Gahongayire wegukanye iki gikombe ku nshuro ya mbere mu Rwanda, dore uko yakiriye iyi ntsinzi ya mugenzi we. Ni ishema bigarutse mu gihugu cyacu cyangwa se mu bantu baririmba gospel. Biranejeje kuko igihe cyose abanyarwanda bagiye ibikorwa byabo birashimwa kandi ugasanga bateye intambwe, so kuba kije ku nshuro ya 4 rero ni ishema kuri buri munyarwanda wese. Uretse igihembo cya Groove Award yegukanye nk'umuhanzi w'umunyarwanda wahize abandi muri gospel, Bahati Alphonse yanashyikirijwe igihembo yahawe na televiziyo ya Kenya KTN. Alphonse atangaza ko iki gihembo kimuhaye imbaraga zo kurushaho gukora. Mu byo ashyize imbere hakaba harimo kongera ibikorwa by'urukundo yakoraga. Uyu muhanzi azwi mu ndirimbo ze zamenyekanye nka Birasohoye, Inshuti Nziza, Shima Imana n'izindi.